Ishuti irutizimye Ishuti nziza idahemuka haba mu byiza haba mu byago buri ruhande basaba turirimbane bijye musubiramo kunari nahabye umwijima mwinshi kure y'imuhira urantarura gusiga byose mbera kubimbata umugenzi wavuye muri Ethiopia akajya arimo gusenga Imana yamuhaye yifuzaga. Umucuruzi wari ukomeye ufite amafaranga menshi ariko afite umunezero muri Yesu, Imana yamuhaye icyo yashakaga, icyo yarakeneye. Emera ijambo riruta ayandi. Bati Yesu yarapfuye, waratinze, abandi baragenda, impumyi zirareba ariko barakererewe. Maze babandi baramubwira bati twabikubwiye kuva kera, twakwekera ngo tugutwara uriyangira, none ntabwo tugusubizayo kuguma ahangaha. Nugusabiriza no gusabiriza ntabwo tugusubizayo, bamutaho ngaho barigendera umwuga we wo gusabiriza.
umunsi umwe ari ku muryango w'urusengero, irembo bitaga irembo ryiza, yagiye kubona abona haje abagabo babiri, Petero na Yohana. Bahageze maze abatega amaboko nk'uko yari amenyereye, ati ni mumpe. Petero amugezeho na Yohana, Petero amubwira ati ifeza n'izahabu ntabyo dufite, ifeza n'izahabu ntabyo mfite, ariko icyo mfite ndakiguha mu izina rya Yesu, ntabwo kugenda. Zaburi 19:105. Isomo badusomeye riravuga ngo iki? Ijambo ryawe ni itabaza ry'ibirenge byanjye, kandi ni umucyo umurikira inzira yanjye. Umva umunyezaburi ko yavuze, umva ayo magambo atekerezeho. Ijambo ryawe ni itabaza ry'ibirenge byanjye, ni umucyo umurikira inzira yanjye. Bishatse kuvuga iki? Dawidi yavugaga yuko agenda mu buryo buhwanye n'ubwo Imana ishaka. Ibyo yatekerezaga n'ibyo yakoraga byabaga bitanyuranye rwose n'ijambo ry'Imana. Niko kuvuga ngo ijambo ryawe ni itabaza ry'ibirenge byanjye, ni ukuvuga aho ngenda bayobowe n'Imana, ibyo nkora bayobowe n'Umwuka Wera, kandi ndamwumvira ahamanya n'ijambo ry'Imana yuko ibyo akora, ibyo avuga, ibyo atekereza, ibyo agambirira ari kumwe n'ijambo ry'Imana. Ijambo ryawe niryo tabaza ry'ibirenge byanjye, ni umucyo umurikira inzira yanjye. Nshuti y'Imana, Yesu afashe uwo mwanzuro wo kuyoborwa n'ijambo ry'Imana. Aho ugenda hose rikakuyobora ukarigenderamo, ukumva wamenya n'Imana yuko muri kumwe ijana ku ijana.